kwishimana namwe bene data mwese mudukurikiye mwumva ijambo ry'Imana twavuze kubyerekeranye n'ibintu Yesu yakoze ku munsi ubanziriza urupfu rwe rwo ku musaraba twari tumaze kuvuga gutanga ingero z'ibyo yakoze zigeze kurenye ariko mbere yuko twinjira neza muri iki kiganiro cy'umusaraba turacyareba n'ibindi yakomeje gukora uwo munsi yakoreye abigishwa be rero ikiganiro cya gishumba ikiganiro cy'umukiza gikubiyemo kubahumuriza gikubiyemo kubereka yuko azaboherereza umwuka wera namara kugera mu bwiza bwe nyuma yo gupfa kwe no kuzuka kwe icyo kiganiro yabasobanuriye ko bazarenganwa ariko ko bazihangana kugeza imperuka ko ari bwo bazakizwa muri icyo kiganiro kandi yaberetse n'ibimenyetso bizabagaragariza abazaba bariho icyo gihe bizaba biri kuba nikwerero bisohoreyeho nihangane abaturage kwese bisi tugezweho muri iki gihe turagenda kwakira ibimenyetso Yesu yavuze icyo gihe mu kinyejana cya mbere niho yavuzemo ibyerekeranye n'ibyorezo avuga mu byerekeranye n'ihindagurika ry'ikirere cyane cyane mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka igice cya 21 guhera ku murongo wa 17 avuga yuko hazabaho ibimenyetso mu isanzure bizabyerekana kuza kwe aya makuru ari kugenda acicikana avuga yuko hari ibibuye abantu bari kubona bizagwira isi ibyo byose hari aho bigenda bifitanye isano kandi ntabwo bari kubivuga ari ibintu bahimba Imana yahaye abana b'abantu ubwenge kuko bari mu ishusho yayo kugira ngo bajye bakora amamashini ya kabuhariwe mu kugenzura isanzure bitume babona iby'abandi batabona twebwe rero abasomyi ba Bibiliya ayo makuru yose abagenda atangwa n'ibigo byanaza n'ibindi bikora nkabyo ntabwo tuyatesha agaciro tujya kureba icyo Yesu yabivuzeho muri Matayo 24 tukajya kureba icyo yabivuzeho mu uwo mugoroba wo kuwa kanara yari budupfire kiganiro kirekire yagiranye n'abigishwa be muri Luka 21 noneho tukavuga ngo ibingibi ibinyamakuru birimo bivuga none ibingibi abashakashatsi barimo bavuga none ibi byo kuzamuka mu mibumbe bakajya kuyitata byose nta na kimwe umwami wacu yaduhishe uhereye ku murongo wa 25 w'igice cya 21 cyaruka tugenda tubibonamo imihindagurikire y'izuba no kwangirika kw'akayunguruzo k'imirasire yaryo tugenda tubonamo iby'amasteroide ngo hazabimenyetso kuzuba no ku kwezi no ku manyenyeri ngo maze bitume mu isi abantu bababara bumirwe bumvisha inyanja n'imiraba bihorera ibyo byose ngo bizaba ari itangiriro ryo kuramukwa ku isi bavandimwe rero nubwo atari cyo kiganiro turiho wenda tuzabitanga mu bindi biganiro bijyana n'imperuka turi ku biganiro gusa bitwinjiza mu mibabaro y'umwami wacu no gucungurwa kwacu ariko ndagira ngo mbabwire ko uyu munsi wo kuwa 4 araya ari bupfe yawutanze n'ibiganiro byo kudukomeza byo gutuma tutazatungurwa nk'abise ngo dushyire akaruru ku munwa ngo karabaye nimureke gutegereze gukora kw'Imana kuko hari igihe isi zananirwa rwose nk'uko yatangiye kunanirwa haracyari agahenge nibura kuko uwo twita umugeni wa Kristo itorero ry'Imana riracyari kuba ubutaka kuri planete bita Terre kuri ubutaka bw'isi haracyari umugeni wa Kirisito utu turi kubona n'imyitozo gusa yo guteguza umugeni ngo uryo uri menge dore igihe cyo kugucyura kiri hafi kwanyura mu rupfu tuzataha yazasanga turi bazima impandika avuga tugahindurwa tuzataha ndaje mu minsi iri imbere nzabibasobanurira neza dushingiye ku mirongo ya Bibiliya ntidushaka kuvuga ubutumwa bw'amagambo cyangwa ngo tumere nk'ubuhanuzi bw'ubuhimbano Bibiliya ni wo muhanuzi mukuru utubwira ibintu byose ariko nababwiraga ko kuri uyu munsi mwiza ubanziriza gupfa kwa Yesu yawuvuzeho mwene ayo magambo atanga imbuzi kugira ngo abigishwa be batazasigara nk'imfuge bazajye bagenda bavivura ikibaye bamenye ngo yari yarakitubwiye kuko natwe turi kugenda tubivivura muri iyi minsi Imana iguhe kubyumva no kumenya neza icyo umwuka abwira amatorero muri uyu munsi ubanziriza gupfa k'umwami ikindi kandi Yesu yabakoreye uwo munsi yasabiye abigishwa be isengesho bita prière sacerdotale isengesho rya gitambyi mutambyi mukuru w'ubwoko bw'Imana wari wahanuwe n'abahanuzi
mu gice cya 17 cya Yohana yarisenze uyu munsi ni umunsi yakozeho ibintu byinshi asabira abigishwa be bari w'icyo gihe bari kumwe nawe ari ku isengesho cyo ndikundira nuko yavuze ngo ibisabe yabanga aba turi kumwe none mbisabiye n'abandi bose abari hafi n'abari kure ab'Imana izahamagara bose bakayitaba bakaba bari muri Kristo Yesu ibingi bisabye none mwiki kinyejana cyambere mbisabe yabibinyejana byose bazizera izina ryanjye cyo gihe rero Imana yakoresheje umwana wayo nyine Kristo Yesu kugira ngo atugerere ku nsinzi neza neza tuzabashe guhabwa ibyasezeranyijwe icyubahiro kibike none n'iteka ryose yo sengesho rero tubibonamo ubwishingizi bukomeye natwe abariho uyu munsi wa none nyuma yaho rero arangije imirimo yose yagombaga gukora uwo munsi niho tumubona agiye igetsemani ku mugoroba aravuga ati muze tugende ajya kwakira cya gikombe kimibaba ajya gusenga Imana ageze igetsemani aho nahantu ha kabiri yari ageze mu nzira y'umusaraba ahambere ni Yerusalemu nguko twabibonye nibyo yahakoreye nibyo yavuze nibyamubayeho n'amatangazo yatangaje yishira ryisi n'imperuka yayo no kugabuka kwe no koza intumwa z'ibirenge biri ya byose kwa twavuzeho byose yabikoze mbere yuko ajya igetsemani bubabura gorobye rero ateye intambwe ageze igetsemani aha rero mu gashyamba k'igetsemani kwibuka none ko ariho yahapfukamye hari ibintu tutakwirengagiza dukwiriye kumenya nk'abakristo kandi bikagira n'icyo bitwigisha bikagira icyo bitumarira amaze gutanga ifunguro ryera ajya muri ako gashyamba noneho icya mbere tubona mu ako gashyamba ni agashyamba Yesu yagiriye mu mubabaro ku buryo utangaza aravuga ngo umutima wanjye ufite agahinda kenshi kenda kunyina atangiye gusenga kubera ko gahinda kamumenye umutima kuko Mose na Eliya nk'uko twabivuze mu isomo ribanziriza iringiri turiho kwiga none bari bamubwiye ngo niyakire urupfu agiye gupfira i Yerusalemu kuki yabonekewe n'abo bagabo bombi Mose wabonye Imana agombye kunyura mu rupfu kuko Bibiliya ibitubwira akamanukana na Eliya we wagiye mu ijuru adapfuye Yesu yari amaze iminsi itandatu abwiye abigishwa be ngo harimo bamwe muri mwe bagiye kuzabona ubwami bw'Imana buzanye ububasha bwabo batarapfa iminsi itandatu ishize abivuze ajyana Petero na Yakobo na Yohana kuri uwo musozi ajya kubereka ishusho y'ubwami bw'Imana Mose aramanuka nka representa uzabahagarariye abantu bose bazasangwa na Yesu Kristo barabanje kunyura mu rupfu azabazura bivuga ngo abanyuze mu rupfu nabo bari mu bwami bw'Imana Eliya nawe amanuka kuri uwo musozi nka representa uhagarariye abakristo bazasangwa bakiri bazima babandi Pawulo atubwira mu rwandiko yandikiye Abatesalonike n'Abakorinto yuko bazasangwa bakiri bazima ariko bari maso bari muri Kristo Yesu yuko bazahindurwa bagahabwa imibiri y'ijuru bakajya guhura n'abazutse bakabana na Yesu muri ubwo bwami Yesu nawe yari ku uwo musozi nk'umwami nyabami uhagarariye ubwami bw'Imana ibyo rero cyane tuzabyiga turi kwiga ubwami bwe bw'imyaka igihumbi tuzanabona impamvu Petero na Yakobo na Yohana bo batahinduwe ngo bahabwe kubwo bwiza bwo kuri uwo musozi birarepresenta bene Aburahamu abayuda bazasangwa bakiri bazima batahitanwe n'ibyago by'imberuka umurimo bazaba bafite muri ubwo bwami bwa Yesu ibyo ngibyo biri imbere mu isomo ritari iringiri ariko ni ukugira ngo tubyifashishe tumenye neza umurimo Yesu yakoze mbere y'uko ajya igetsemani ageze igetsemani rero rwa rupfu Mose na Eliya bamubwiye basa n'abakoranye romise ero prise Eliya amubwira ati njye nari umuhanuzi njya no guhagarariye abahanuzi ngo wakire ubuhanuzi ujye kubusohoresha urupfu rwo ku musaraba kubera ko nutemera urupfu ibyo nahanuye byose bizaba bibaye ubusa Mose nawe ati nanjye nari uhagarariye amategeko amategeko yose n'ibyahanuwe ni wowe byatungaga urutoki emera wakire urupfu rw'i Yerusalemu ni nkaho bakamubwiye ngo nugera ku musaraba ibi bitabo icy'amategeko n'ubuhanuzi tuguhereye ku uyu musozi ni mu buryo bw'umwuka
munyumve neza mutaza kugira ngo ndi umwigisha w'umunyabikabyo oya ibyo mvuga mbizi neza kuko tubyemezwa n'umwuka wera w'Imana ni nkaho bamubwiye bati genda uje kumusaraba kuko twasomye cyangwa twarasomye mu isomo ribanza ngo baganira na Yesu ibijyana n'urupfu agiye gupfira i Yerusalemu bibiliya ndi tujyana muri detaye ngo ikwereke ijambo kurindi baganiriye ku rwo rupfu ariko natwe dufite ibitekerezo bizima turabana b'Imana turakora imagination tugatekereza tabindi rero ni kuvuga ngo akira urupfu ni rwo ruzasohoza ubuhanuzi bwa Yeriya akira urupfu ni rwo ruzakiza abantu bubata bw'amategeko ya Mose maze ugasigara ubagenga ukabaha ibyo bagomba kwitondera kugira ngo uzabageze ku wagutumye kuza kubapfira haleluya Imana ni nziza rero dukwiye kumenya ibintu byayo nk'abana bayo kuko bizadukiza bizadufasha si ugupfa kugendera mu kigare cy'amadini n'ubukristo bwa reja reja dukwiye kuba dutunze ubukristo buzima bwubakiye ku maraso ya Yesu tuzabigeraho tuzakomeza tubivuge muri iyi minsi ibanziriza Pasika noneho rero igetse mana ikintu cya mbere tuhabona ni agahinda umwami yahagiriye akagira n'ibyo yabivanze n'amaraso Mariko ibice 12 umurongo wa 32 kugeza 34 icya kabiri tuboneke Getsemani yahabereye maso mu bihe byiza byo gusenga kandi nubwo igihe yari agiye kwinjiramo cyari gishaririye ariko yahabanye n'Imana ahabonera n'ubushake bw'Imana kugeza ubwo Bibiliya itubwira ngo marayika w'Imana amanuka kumwongerera imbaraga Yesu yahabereye maso inshuro eshatu zose ajya gusenga nk'uko tubona ku mirongo wa 35 n'uwa 36 mu butumwa bwiza bwanditswe na Luka mu gice cya 14 yahabereye maso bivuga ngo nawe n'ujya imbere y'Imana muri Getsemani yawe ufite imibabaro ufite amashimwe ufite ibyo ugiye gusaba Imana ugiye gusengera itorero ugiye gusengera igihugu cyawe ugiye gusengera kaga n'amakuba byagiye biba ku bantu ugiye gusengera ibibazo bitari bimwe uhagurukiye kujya gusengera iyi coronavirus yavugishije abakomeye n'aboroheje birasaba amasengesho y'ubwitange birasaba ko buri wese wemera Imana kandi uzi Imana agira Getsemani ye ajya guhuriramo n'Imana wirinde rero nuhagera ube maso kugira ngo utaza kuhaburira imbaraga zizanwa na marayika w'Imana kubera kutaba maso Bibiliya itubwira ko icya gatatu tubona Getsemani kubwo gusenga kwe no kuba maso yihereranye n'Imana byatumye yohererezwa marayika ngo amwongerere imbaraga yari yabwiye abigishwa be ngo mubane manje nanjye mubane maso nanjye nibura isaha imwe iyo saha nuko mu iyerekwa ry'umucunguzi yarabonye ko hari ikintu kigiye kumanuka mu ijuru kije mu gashyamba k'i Getsemani gutanga imbaraga ku baba maso we rero yahabereye maso kubwo gusenga kwe marayika aramanuka abigishwa be ntibabishoboye ibyo byo kuza kwa marayika tubona muri Luka ibice 22 murongo wa 43 kugeza 44 uko niko rero natwe abizera Yesu dusabwa kuba maso kugira ngo turindirire mu masengesho imbaraga ziva mu ijuru zidukomeza mu makuba yacu yerega bene data isirimwe amakuba nuko wabona abantu barya bakaryama ukabona bagenda mu buryo bwiza ukabona abantu biyubashye kuko ari igihe cy'iterambere ariko isirimwe amakuba kuyiba mudasenga Imana kandi wiruka umukirisitu ni ingorane nk'izindi dukwiye kuba bakunda gusenga kugira ngo tuzahabwe n'Imana ibyasezeranyijwe kandi duhabwe imbaraga ziva ku karago k'amasengesho Getsemani yawe ishobora kuba iri mu nzu yawe ishobora kuba iri inyuma y'inzu ishobora kuba iri mu rusengero rwanyu ni nk'iki gihe insengero zifunze hari abantu benshi babyirwaza ngo nyine ngo n'Imana irabireba ngo ntitugiterana na bene data reka inanga barazimanitse abantu ndi bashaka kuririmbira Imana ngo biherereye ariko imirimo yose twakoreraga Imana mu nsengero turasabwa kuyikora tukarema za Getsemani tukarema insengero iwacu ku mugitanda cyawe imbere yacyo muri salo ya uganiramo n'abashyitsi mu cyumba runaka wahitamo ngo iki ngihinduye urusengero rwa famiye yanjye mu by'ukuri Imana izakumva kandi izakugirira neza
ntabwo zireguza ngo zari zifunzwe ngo nicyo cyatumye tongera gukura ururimi mu kanwa ahubwo abahanga bo gusenga ubu niho bavuye hasi bari gusenga Imana banayinginga ngo yongere bacyure mu nsengero zayo bagezeho biyushya kuye ntampamvu yo gukomeza kubirebera turategekesha imbaraga ziva mwaya maraso y'umucunguzi kugira ngo kariya kandi katagaragara kanyeganyeje abakomeye n'aboroheje abafite ibitwaro bya kirimbuzi babirambitse ntacyo byamara imbere ya virusi abafite indege z'intambara abafite amafaranga menshi y'uburyo butari bumwe ibyo byose byabuze icyo byamara ariko n'ijuru hari Imana ishobora byose ndagira ngo turimo twiga iby'umusaraba tunizere yuko muri iyi pasika tugiye gukuramo igisubizo cyunganira cyangwa gikuri ibindi byose biri kugeragezwa n'abantu kugira ngo nibinaba icyambu uburyo mbivuga mu ndimi nyinshi abari mu isi yose bakabyumva kugira ngo abantu bose bace bugufi bamenye ko Imana ari Imana bamagana imikoranire yabo na Satani bamaze guhibere mu maguverinoma atandukanye mu bintu bitandukanye hirya no hino ku isi abantu bamaze kwimika ubwibone basuzugura Imana ariko mu ijuru hari Imana ishobora byose ntabwo ari ukwishima hejuru y'abantu b'Imana kuko ndabakunda mwese mwaremwe n'Imana ariko dukwiye kwegera abantu bose bakunda Imana abantu bose baremwe mu ishusho yayo bakareba uburyo bakwemera ko Imana ishobora byose kuko ibigirwa Imana byananiwe iby'abantu bisunze byananiwe Imana zitari zo zananiwe ariko twebwe abizera dufite ibyiringiro bizima dukura muri uko kwizera ko Imana igiye kuzatanga igisubizo ikadusubiza mu mihanda indege zacu zigasubira mu kirere amaduka yacu agafungurwa abera bagataha mu nsengero zabo bagiye bubakira rurema bari kumwe n'umwuka wera ntabwo Imana yabyihanganira nababwiye mu kigisho cyabanje ngo umugeni wa Kristo akiri mu isi ntabwo Imana izatureka ni muhumurire musubiza agatima munda kandi nimusenge amatakira ngo yi ahubwo musenge nk'abana b'Imana iyi ni gitsema ninavugagaho uburyo dukwiriye kuyibera maso kuko na Yesu nawe yahabereye maso abona gutabarwa kuvuye kuri se wo mwijuru Yesu rero yinginze Petero na bagenzi be ngo nibabe maso basenge batajya mu moshya kubera kutita kuri iyo mbuzi amoshya bayaguyemo bituma batatana baramuhana Petero yamwihakanye gatatu mu iryo joro yafashwemo yuko atamuzi ariko yakiza kuba yabaye imasa agahabwa kuri za mbaraga zamanutse hari ibindi tutazi byari kuba bigatuma nabo bagaragaza ubutwari mu rupfu rw'umwami Yesu Kristo icya kane rero tubona igetsemani nuko aho ngaho niho bamufatiye tuhabona igitero kivuye ku batambyi kije guta Yesu muri yombi tukibona igetsemani noneho kukwera bwengo nimuze nimureke duhaguruke tuve hano dore isahira geze bagihaguruka bakubitana na Yuda ari imbere y'igitero noneho Yesu arafatwa inzira y'imibabaro ye ibiratangiye ariko twibuke yuko yari yasenze Imana avuga ngo data bishobotse iki gikombe cyandenga ariko nanone bye kuba uko nshaka bibuko wo ushaka aharira Imana ubumana bwayo aharira Imana ubushake bwayo biratwigisha ikibene data muteza amatwi mwumva ijambo ry'Imana biratwigisha ko mu gihe dusenga twe kugenda ukwira ari ryacu n'ibyo kwifuza byakabaye ngo bize gutuma dutuka Imana tuvuga ko itabikoze vuba tujye tunagereka hiri ijambo umwami yatwigishije bye kuba uko nshaka bibuko dawe ushaka hari igihe uko nshaka byaba binyuranye cyane no gushaka kw'Imana essentiel cyangwa ikizima ni uko nge nasenze niyeretse Imana kandi Imana yumvise ariko niba bishoboka uko nabigusabye wabikora ariko bitabaye nanone ubushake bwawe nibuba buraba bwambitiye mu ibyiza kurushaho Imana ishimwe ko duteze amatwi kugira ngo dukure umusaruro muri iyi nyigisho yo gucungurwa kw'abari mu isi kwese Imana rero niyo kwizerwa no kwiringirwa kugira ngo tuzabane nayo mu bwami bwayo binyuze muri Kristo Yesu. Yesu rero baramufashe bamaze kumufata bamuteza intambwe ya gatatu mu ntambwe zirindwi yateye ngo agere ku musaraba. Iyi ni intambwe ya gatatu tugezeho mu rukiko rw'Abayuda kwa Kayafa. Uyu Kayafa
ne wari uhagarariye urwo rukiko uwabaga ari umutambyi mukuru mu icyo gihe niwe washoboraga no kuba ari umucamanza w'ubwoko bw'Abayuda nubwo bari mu gikoroni cy'Abaromani.